biravugwa nibyo biravugwa ariko se byose tubifate nk'ukuri. Ijambo ni iryanyu, nimwinigure musobanuze musesengure ariko mudasesereza. Imbuto na amafaranga 350 ku kiro kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero, n'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyume wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa. Igitondo cyiza kuri mwe mwese mukomeje gukurikira ibiganiro bya radio na televiziyo Isango Star hirya no hino aho muherereye mu bice bitandukanye by'isi, abari mu Rwanda, i Kigali, mu ntara zitandukanye ndetse no ku isi yose mudukurikiye kuri wa3 Isango Star akadomora no kuri TuneIn Radio handitse Isango Star Rwanda, aho ngaho ni kuri radio. Ibi rero byiza no 91.5 FM 105.5 FM kuba ari burengerazuba Banyarubavu dusigaye turi inshuti cyane cyane rwose mutwumva ku 105.5 FM. Abantu bari mu Ruhashi urahaza mu Ruhashi ni mu Ruhengeri hashi abantu bari mu Ruhengeri rero namwe tubabwire ibihe byiza cyane. Akabeho kararamutse hano i Kigali. Kabeho wabibaza baganizo rivi arabyumva cyane, abyumva akabeho kari kameze nk'ingaragu, abyumva muri systeme y'ubugaragu agari byo narivuze. Ariko nabyo wasanga ari sawa bihura n'abandi nka cyazo no gushaka kuvuga kuri burya ugasanga umuntu biramurakaje. Akareka byo ntago byamurakaza, ariko niko kuri ntago byamurakaza ni n'ukuri n'ubundi. Nese nari nabandi se nkaho benshi turi kuvuga bari kutwumva nabo bashaka kwiyumvamo. Barahari so rero ariko nta nubwo byo ubu ngubu ubu nta ntuza bigifite. N'ubundi usanga n'abazifite kubera ibintu byo gupagasa byateye nabo batahaba umuntu atashe rimwe mu kwezi. So rero tubabwire ngo igitondo cyiza, akabeho karahari kandi ni nacyo gihe ko ni na keza, no kwezi kwiza rwose ku iyo hari akabeho burya bari sawa bari amafu. No kwezi kujyanye n'ubundi no kuba imvura irimo kugwa n'ibintu bijyanye cyane. Tubura igihe gito kugira ngo twinjire mu gihe cyo kwibuka. Si ibyumweru bibirira kugira ngo uyu wa gatandatu iyi weekend irarangira. Iminsi 17. Iyi weekend irarangira itariki zinga kurikira bari tariki 25 hari igitaramo nicyo mbyibukira. 25 cyo gitaramo gishyushye cyane cya Timaya. Cya Timaya. Okay. Muri Canal Olympic. Urumva rero ukwezi ko kugiye gushira twinjira mu kwezi kwa kane. Bizeye ko n'abanyarwanda bazabasha kwibuka cyane neza nkuko byahoze. Covid yavuga ko yagabanutse. Covid ahubwo se ubu yango mitwe ngiye mu mutwanyi namaze kuvuga ko Covid yarangiye n'ubundi ko kongera kumva ko Covid hari bishobora. Iyo urebye niba abantu bamaze ibyumweru bibiri birenga birashize abantu bakora amasaha 28 28 ku yandi kandi nta kibazo, nta kihirimo guhinduka. Ubwo abantu batarikingiza nibo bashobora guteza ibibazo. Asa hari umuntu ugifite imyumvire itari ganisha ku kwikingiza ubu ngubu. Umuntu ntago ari umunyarwanda. Abantu bafite iyo myumvire akaba atarikingiza cyane rwose, narumwe cyane rwose. Ayahoye abo ntabo rwose niyura buri munyarwanda afite urukingo. Barakingiwe na babandi bari mu mashyamba mu mafamu bara bose barakingiwe babavanye icyo cyizere cyo tukigire kuko byaba noneho barakaga wa mugara uburyo uzuko noneho bimwe twavugaga kera tuvuga ngo inkingo kuboneka tubona ari ikibazo tuvuga tuti leta y'u Rwanda inkingo kuboneka ashobora kuzajya haboneka nkeya. Ibaze n'ubu ngubu bitambuka no kuri 40 mu cyapa kahasanga site yo gukingira.
ubundi watambika imbere ugasanga site yo gukingira ubundi nicyo cyari ikibazo mbere, cyari ikibazo, cyari inkingo, none zananabonetse abantu bakingirwa babure. Kareka ntabwo byakunda. Hanyuma rero kugira ubuzima bwiza ni uko kwikingiza covid, ariko ukaba ufite kugira ubuzima bwiza kurenzeho ni ukuba dufite n'ibidukikije bimeze neza. Yego, ibidukikije urabizi na byinshi tukiga za primaire twagiraga isomo ry'ibidukikije, ariko iracyabaho dise iracyabaho, ahubwo baba barahinduye amasomo yagiye avaho. Ibidukikije ahubwo amazina y'uko wenda byitwaga wowe ukiga ushobora kuba bitandukanye n'uko byitwa ubu ngubu, ariko aracyariho ayo masomo, cyariho rwose. bakubwira bati ibidukikije ni ibiki, tanga urugero rw'ibidukikije. basaba umwana ukabaza nka Sanchez akubwira ati ibidukikije ni ibiti, nta mazi. Sanchez yabagaze ubwenge ibidukikije agomba kwibwira ibindi. Akatubwira ati ni ibiti, ni amazi, umwuka duhumeka, umwuka, amazu, ibyo byose bidukikije. Agahera ku bikikije klasi, ibiti by'avoka kenshi biba bihari inyuma ya klasi by'imbuto. Ibyo byose rero ni bimwe mu bifasha kugira ngo abantu babashe kugira ubuzima bumeze neza. Ahangaha rero ushobora kwibaza utetse ibi bidukikije, aya mazi, ibiti byose narindi mu ntangahingero, bifite agaciro ki? Ese ni ngombwa ko byitabwaho? Ibiti bibaye byinshi bibyara ishyamba. Bibyara ishyamba. Ese dutemye amashyamba tukayamaraho bitwaye iki? N'undi ko akurura inzoka. Ukibaza uti tukibonera amakara yahenze noneho. Amakara niyo mpamvu nyine tutagitema. Uziko wamasishize waravuze uti taza gushuka abantu, dodo yahenze. Dodo ni ikibazo kandi zisarurwa hepfo. Noneho sina dodo, noneho ibaze ko na ya TV mu biryogo yahenze. Oya yabaye TV mu biryogo yahenze. Ubu ni ikibazo gikomeye cyane mu biryogo. Na ya capati nawe yahenze. Nta hantu noneho n'umupira wa Rayon ngo urahenze. Nabwo narabibonye. Yego, nuko rero ibyo bidukikije byose ukibaza uti kubera iki? Twamaze deja kwinjira mu kiganiro badukurikiye. Ukibaza uti ubundi ibi biti wabitema tukabimaraho byatwara iki? Ukibaza uti ese habaho uburyo ibi bintu bibungabungwa? Niba bifite akamaro, akamaro bifite n'akahe? Bibungabungwa gute? Byitabwaho gute? Yego. Hanyuma rero uretse no kuba byitabwaho buriya hano uretse no mu Rwanda habaho no kubyitaho mu buryo mpuzamahanga. Habaho amategeko arengera urusobe rw'ibinyabuzima bidukikije. Hari n'amategeko kandi ariho hano ababyangiza burya. Cyane ubizi cyane nigeze kubona ryavuzwe mu minsi yashize. Uzarebe niyo mpamvu inkende zengereza abantu kujya kuyica, ugasaba uburenganzira cyane zo kwirebera. Zo kwirebera nizo uvuze. Zo kwirebera na bya bisimba bya Nyamasheke. Byo nabonye ngo n'ubu byaragarutse. Yes, hanyuma rero ibi byose nibyo tugiye kugarukaho tuganira. Turareba ku bijyanye no kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe amashyamba, umunsi mpuzamahanga wahariwe amazi, ndetse n'umunsi mpuzamahanga w'ubumenyi bw'ikirere. Ibi byose ni ibintu bijyana, yaba amashyamba, yaba amazi, yaba ubumenyi bw'ikirere. Ibi byose ni ibintu yaba ikirere, ni ibintu byose bijyana, kuko usanga n'ubundi bifite aho bihuriye. Ubundi rero ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2022, icyo wamenya udukurikiye, Minisiteri y'Ibidukikije
urumva ikigo gishinzwe umutungo kamere, ego ikigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi bw'ikirere batangiye icyumweru cyo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ubumenyi bw'ikirere. Iki munsi mpuzamahanga nyine riteganyijwe kuva tariki ya 21 kugeza tariki ya 26 Werurwe uyu mwaka wa 2022, kikazasozwa n'umuganda uzakorerwa mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo kuwa gatandatu tariki ya 26 ukwezi kwa gatatu 2022. Umunsi mpuzamahanga rero w'amashyamba wo wizihizwa tariki ya 21 Werurwe buri mwaka. Kuri iyi nshuro rero urizihizwa wijijwe ku nsanganyamatsiko igira iti, ariko still wakizihizwa kubera abajyana muri icyo cyumweru cyo kurengera amashyamba, ugira uti amashyamba abyajwe umusaruro n'ikoreshwa ryayo mu buryo burambye. Kwabyaza umusaruro si ukuyakura amakara, kwabyaza umusaruro n'imbaho, amakara imbaho, ubwo twe niho turibo baraza kutubwira niba tutibeshe. Hari n'undi munsi mpuzamahanga rero w'amazi niko mbona bayabyazamo umusaruro, niko amashyamba yabyazamo umusaruro kandi mu buryo burambye, mu buryo burambye urumva hatazamo n'imbaho. Undi munsi mpuzamahanga rero w'amazi wo wizihizwa ku itariki ya 22 Werurwe, urumva ko ari iminsi ikurikiranye buri mwaka. Rero ufite insanganyamatsiko kugira uti amazi yo mu butaka umutungo kamere udufatiye runini, niyo nsanganyamatsiko yawo. Akaba ari umunsi mpuzamahanga wahariwe ubumenyi bw'ikirere wizihizwa ku itariki ya 23 Werurwe buri mwaka, urumva ko ari iminsi 3 ikurikiranye 21, 22, 23. Kuri iyi nshuro rero uzihirizwa ku nsanganyamatsiko nawe yo ugira uti amakuru y'iteganyagihe aburira yatanzwe kare akanifashishwa mu bikorwa ku gihe. Urumva nizo nsanganyamatsiko mu by'ukuri z'iyi minsi igera kuri 3 ikurikiranye, ariko n'ubundi igendanye n'ibi twavuze bishingiye ahanini ku kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe amashyamba, umunsi mpuzamahanga wahariwe amazi ndetse n'umunsi mpuzamahanga wahariwe ubumenyi bw'ikirere. Ubumenyi bw'ikirere iyo umuntu abivuze twumva Meteo Rwanda cyane. Turi kumwe rero na Aimable Gahigi, akaba ari umuyobozi mukuru wa Meteo Rwanda. Ikaze muri studio. Murakoze. Umeze neza muri Meteo Rwanda? Yego tumeze neza. Turi kumwe na Nshimiyimana Spidio, akaba ari umuyobozi mukuru w'agateganyo w'ikigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba. Ikaze muri studio namwe. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Remy Duhuze, akaba ari umuyobozi ushinzwe ishami ryo kugenzura ndetse no gukurikirana ubwiza ndetse n'ubwinshi bw'amazi mu kigo gishinzwe umutungo kamere w'amazi mu Rwanda, Rwanda Water Board. Ikaze muri studio. Murakoze. Tugira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Muri introduction yacyo twatangiye tugaragaza ko ibi bigo bitatu, yaba ikigo cy'amashyamba, yaba icy'amazi ndetse n'ubumenyi bw'ikirere cy'u Rwanda, muri mu bihe bisa nkaho muri mu minsi imeze nkaho ari imwe, mufite ibyo muhuriyeho uretse no mu kurengera cyangwa se mu kugira, uretse no kuba ibi bigo muyobora n'ubundi bifite aho bihuriye n'ubuzima bwiza bwa muntu, ariko n'ubundi biri mu bihe bimwe bifite aho bihuriye mu kubasha kurengera ibyo mushinzwe muri ibi bigo bitandukanye. Twagira ngo duhere muri Meteo Rwanda, mu dusobanurire ibijyanye n'umunsi wahariwe ubumenyi bw'ikirere. Mu cyumweru cyahariwe ubumenyi bw'ikirere hakorwa iki, biba bimeze gute? Ariko mwanatangira mudusobanura n'ubundi muduha ubusobanure bibavuze ubumenyi bw'ikirere bavuze iki? Murakoze. Ubumenyi bw'ikirere ni ubumenyi buba bushingiye kureba imiterere
y'ikirere uko cyitwara mu bice bitandukanye kuko ntabwo ikirere kiba kimeze kimwe ahantu hose. Icyo gihe biba bisaba ko haba hafatwa ibipimo bitandukanye byo kugaragaza imiterere ya buri gace uko ikirere cyako kiba cyifashe. Ibyo bipimo bigenda bifatwa mu bihe bitandukanye no mu bice bitandukanye kugira ngo bibikwe neza, bijye bikorerwa isesengurwa. Ryasesengurwa iyo rikozwe niryo ritanga amakuru. Ayo makuru iyo amaze gutegurwa agezwa ku bayakoresha bose, hagamijwe ko bakwirinda ingaruka zishobora gukomoka ku kirere, ku miterere y'ikirere, hagamijwe cyane no gukora igenamigambi rishingiye ku makuru y'imiterere y'ahantu, hagamijwe no kuzamura umusaruro mu nzego zitandukanye za buri munsi z'ubukungu. Ayo makuru rero iyo abitswe neza agasesengurwa, hatangazwa n'ibindi bitandukanye kuko hahera kureba iyo umaze kubona imiterere y'ahantu mu bihe bitandukanye by'igihe kirekire. Ayo makuru iyo amaze kuboneka noneho unareba imbere uko hazaba hifashe. Hari ibihe byatambutse, hari ishusho biguha bya buri hantu, ariko se ukanibaza n'imbere hameze gute. Icyo gihe rero iyo ureba ngo imbere hameze gute, niho nanone hari andi makuru ategurwa yaba mu gihe gitoya cyangwa mu gihe kirekire, ari ukureba imbere uko hazaba hameze. Ibyo akenshi rero bisaba ko haba ubufatanye ku rwego mpuzamahanga, ku rwego rw'akarere ndetse no mu gihugu imbere, aho ubushakashatsi n'izindi nzego zose bakorana kugira ngo bashyire hamwe ayo makuru agaragaza uburyo ashobora kwifashishwa mu buzima bwa buri munsi. Ku itariki 23 rero byihariye ku isi ni umunsi wagenewe ubumenyi bw'ikirere, aho hateganywa mwagarutse ku nsanganyamatsiko y'uyu mwaka. Buri mwaka uba ufite insanganyamatsiko yo kwizihiza uwo munsi. Nkuko mwabigarutseho rero insanganyamatsiko y'uyu mwaka ni amakuru y'iteganyagihe aburira atanzwe kare kugira ngo yifashishwe mu bikorwa kandi ku gihe. Iryo jambo urumva atanzwe kare no kuyakoresha ku gihe, akenshi no haba bagaragaza hashobora kuba n'imiterere idasanzwe y'ikirere, biba bisaba ko amakuru ategurwa kare, ariko n'abayakoresha bakayakoresha ku gihe kugira ngo babungabunge ubuzima bw'abantu n'ibyabo ndetse no kuzamura umusaruro. Kubera iki insanganyamatsiko ariyo mwahise mu uyu mwaka? Iyi nsanganyamatsiko iba iri ku rwego rw'isi, ntabwo ari ku rwego rw'igihugu gusa. Uyu munsi ni mpuzamahanga, ntabwo ari umwihariko w'u Rwanda. Buri tariki 23 z'ukwa gatatu ni umunsi mpuzamahanga wahariwe ubumenyi bw'ikirere. Ku Rwanda se hari aho mubona ihuriye n'ibiba mu Rwanda n'ibiri mu Rwanda, cyangwa ni mpuzamahanga gusa ariko mubona idakora ku Rwanda? Ku rwego rw'igihugu twagenda turebye n'igihe turimo cy'itumba, imiterere. Iyo uvuze itumba buri wese akubwira imiterere yaryo aho amenyereye cyangwa aho atuye. Hari nk'ibikorwa wavuga bijyanye na ihindagurika ry'ikirere. Murabizi akenshi hari n'igihe rijyana n'imiterere idasanzwe y'ikirere, ugasanga wenda harimo haraboneka inkubi z'umuyaga, imvura nyinshi cyangwa ubushyuhe bukazamuka. Icyo gihe rero hari ingaruka bigira ku buzima bwa muntu n'ibikorwa bye. Icyo gihe iyo aya makuru rero aburira atanzwe kare, ahanini nko mu bikorwa nk'abashinzwe ibijyanye ibikorwa by'ubutabazi, hari iby'ibanze bahita bayakoresha. Nk'iyo urebye abantu bashobora kuvanwa ahantu hatameze neza nko mu manegeka, akenshi bareba imiterere y'ahantu bakareba n'ikirere cyabo ko kiba kimeze. Ayo makuru rero yatanzwe y'imiterere y'ikirere ukayasanisha n'aho umuntu ari uko hameze, niho hashobora guhita hafatwa icyemezo wenda cyo kuba cyakwimura umuntu akaba yatuzwa ahandi heza atashyira ubuzima bwe mu kaga. Iyi nsanganyamatsiko rero urebye n'ibikorwa twari turimo mu gihugu, iragaragaza natwe umwihariko wacu
cyane cyane mu kuburira abantu ku miterere y'ikirere. Iyo uburiye abantu icyo gihe hari ibyemezo bitandukanye bifatwa, si ku rwego rw'imiturire gusa, niyo wabwira umuntu uti wenda imbere ubushyuhe buzamuke cyangwa hari inkubi y'umuyaga, abisanisha n'imirimo ye wenda niyo yaba iy'ubuhinzi, hari ibyemezo afata. Ibyo byemezo abifata ashingiye ku makuru aburira wamugejejeho. Niyo mpamvu ayo makuru aba asabwa gutangwa ku kare, agakoreshwa no ku gihe. Witegereje neza urasanga n'ubundi meteo ari nkayo ihuje ibice byose, ari amashyamba ari n'amazi, ariko reka duce n'ubahagarariye n'ubundi bigendanye n'amashyamba muri rusange. Duhagaze dute muri iyi minsi ko twatangiye twebwe tuvuga tuta amashyamba, tugendeye no ku nsanganyamatsiko mu by'ukuri uyu mwaka isa nko kuyabyaza umusaruro kandi mu buryo burambye. Tutangira tuvuga tuti ubu buryo si bwaba ari bwa bundi twivaniramo amakara n'imbaho, amakara ko twaba tugiye batema ku bwinshi. Duhagaze dute mu by'ukuri mu gihugu mu bigendanye no kubungabunga amashyamba n'ibindi bigendanye n'uyu munsi mpuzamahanga mwizihiza? Murakoze cyane. Wenda nagira ngo mbanze mbabwire nk'uko mubinsabye uko amashyamba ahagaze mu gihugu. Ngubu amashyamba dufite 30% y'amashyamba tugereranyije n'ubuso bw'igihugu. Muri yo harimo amashyamba y'amaterano, harimo n'amashyamba kimeza. Mu mashyamba y'amaterano dufite hegitari 387,389. Naho amashyamba twita savane cyangwa se abarwa mu buryo bw'imikenke ari kuri hegitari 153,785. Amashyamba kimeza ari kuri hegitari 138,910. Hari udushyamba duto duto rero twita shrubs tudashobora kurenza metero 2 z'uburebure, ari kuri hegitari 43,963. Tugira rero n'icyo bita bambu cyangwa se imigano iriya mubona ku nkengero z'imigezi, ku mihanda cyangwa se ku nkengero z'uruzi. Dufite hegitari 613. Muri ubwo buso rero bwose mureba bw'amashyamba, ni ukuvuga ngo 68 muri ayo mashyamba yose ni amashyamba y'abaturage, no 32% akaba ari amashyamba ya leta. So ikigaragara rero amashyamba y'abaturage niyo menshi, ariko afite umusaruro mukeya kubera yuko akenshi ubwoko baba bakoresheje ntabwo bari bwiza, ndetse nuko imirimo imwe n'imwe ikorerwa mu mashyamba usanga idakorwa neza. Ndavuga ku mashyamba y'abaturage, ndetse hakabamo n'ibindi bibazo yuko bahora bayasarura buri munsi, kuko niyo bakuramo ubuzima bwabo bwa buri munsi. Naho amashyamba ya leta rero nayo afashe 32%, nayo usanga ariko still usanga harimo ibibazo, kuko usanga harimo ibibazo by'uko agenda yibwa, agenda inkongi z'imiriro, ibintu nk'ibyo ngibyo. So rero nanone tugiye kureba n'imikoreshereze y'amashyamba, murabizi yuko nibura nka 70% cyangwa se 80% by'abaturage mu gihugu bakoresha amashyamba, yaba mu buryo bwo gucana no mu yindi mirimo isanzwe y'ubuzima bwa buri munsi dukoresha amashyamba, ku buryo usanga nibura 2,700,000 za metero cube zikoreshwa mu buryo bwo gucana. Muri izo 2,700,000 nibura 50% usanga ari amakara. So bivuga rero yuko mu by'ukuri iyo ugiye kureba ibyo dukeneye cyangwa se nka demand, usanga ijuru par raporo na supply. Gusa ikibazo gikomeye cyane bivuga ngo dufite ikibazo. Niyo mpamvu usanga hari ingamba ziba zihari zo kugira ngo hongerwe amashyamba, ubuso buterwaho amashyamba, ariko nanone harebwe uburyo abantu bakomeza kugenda bagabanya imikoreshereze y'amashyamba, wenda mu gucana. Aribwo leta yafashe gahunda yo kugira ngo bajye bazana ubundi buryo bushobora gukoreshwa mu gucana badakoresheje inkwi. Harimo za rondereza zirondereza improved cooking stove, zirondereza inkwi cyangwa se amakara. Harimo gukoresha gaze, harimo gukoresha za pellets, harimo gukoresha za biogaze, ibintu nk'ibyo ngibyo. Tugendeye rero ku nsanganyamatsiko y'uyu mwaka, amashyamba abyajwe umusaruro n'imikoreshereze yayo mu buryo
mu bijyanye n'amashyamba tuba twarateye cyangwa se dufite. Ni ukuvuga ngo amashyamba abyajwe umusaruro. Iyo tuvuze rero umusaruro ntabwo tuvuga bino biti gusa ducana cyangwa se dukoresha niba ari imbaho n'iki, ahubwo ni no gutekereza cyane nanone kuri serivisi amashyamba atanga. Serivisi amashyamba atanga ntabwo ari inkwi gusa, ntabwo ari imbaho gusa, ntabwo ari amakara gusa, ahubwo hari n'icyo twita payment ecosystem services. Buriya umuturage niba arya ari uko yahinze, kugira ngo ahinge nuko hari uruhare amashyamba aba yagizemo. Amashyamba niba murabizi neza, mwahoze muvuga yuko abantu bigaga ibidukikije muri za primaire na secondaire, mwigize mwiga icyo bita cycle de l'eau cyangwa water cycle. So abizi evaporation cyangwa evaporation, hari condensation, hari precipitation, hakaba na ruisselement. So ni ukuvuga ngo rero izo steps cyangwa se icyo twakwita ubwo ruziga rwose, kugira ngo habeho evaporation ariko habaho na transpiration, evapotranspiration, kandi amashyamba yigiramo uruhare. So ni ukuvuga ngo rero ubwo ruhererekane rwose, niba hanabayeho condensation, ni ukuvuga ngo bya bicu by'ikondensation kugira ngo bizabyare imvura, wenda na meteo araza kunyunganira, kugira ngo bizabyare imvura nuko habaho imiyaga, kandi kugira ngo iyo miyaga ibeho nuko habaho hari amashyamba. Ubwo no ngo icyo gihe aho naho dukwiye kumvira ko aya mashyamba akwiye kubyazwa umusaruro nyine muri ubwo buryo burambye, kuko hari ibindi akora ubwo bitandukanye n'ibyo twimaginaga twiyumvishaga birimo amakara gusa n'imbaho. So ni ukuvuga ngo rero iya mvura iraboneka, niboneka umuturage arahinga, nahinga areza, arye, anasagurire n'amasoko, noneho bibe rwa ruhererekane ndetse bibe na bwa buryo buri system cyangwa se cyangwa uburambye. Hanyuma rero amashyamba atanze imvura ariyo mazi, n'ubundi tugenda ku gice cyangwa se no ku munsi mpuzamahanga w'amazi, by'umwihariko tujye ku muyobozi mu nshingano dufite. Harimo byo turimo turabona amazi kamera ariko ari mu butaka hariya hasi ahari, nabibonye nanjye numva ngize amatsiko cyane, kimwe n'uko wenda dukurikiye kuri radio n'abafite ayo matsiko, amazi abo mu butaka ajya yataba yate, sobanurira amazi yo turayabona gute, tuyabungabunge dute? Murakoze cyane. Nibyo kuko abantu benshi babyibazaho ndetse bavuga ati amazi yo mu butaka, bakagira amatsiko menshi yo kumenya aho aturuka ndetse n'uburyo abayo, aho ahurira ndetse n'aya mazi yandi tubona hejuru y'ubutaka. Aya mazi yo mu butaka tukunze no kwita ground water mu Cyongereza, namwe mu mazi agize umutungo kamere w'amazi isi cyangwa igihugu gifite, ayo dusanzwe tumenyereye na aya ngaya nyine ari mu biyaga, ari mu migezi, ayo tubona mu bishanga cyangwa se mu dusoko n'imvura birumvikana. Ayo mu butaka rero buriya nayo ni menshi nubwo atagaragara, ahanini aba yaraturutse cyane cyane ku mvura. Nk'uko mubizi, iyo imvura iguye haratemba, akaba yajya mu biyaga cyangwa mu bishanga, ariko hari n'andi akora icyo twita infiltration cyangwa se yinjira mu butaka. Ayagiye mu butaka rero, nk'uko mubizi, hasi mu butaka dufite ubutaka busanzwe, ariko hasi haba hari urutare. Niyo agenda rero rwa rutare rukayabuza, navuga rukayabuza gukomeza kumanuka hasi, ahubwo rukayabika. Uriya munsi tunavuga ko dufite za reservoir, dufite ububiko bunini cyane bw'amazi. Ayo mazi agumyeyo rero agenda aba menshi biterwa burya nuko n'ubwoko bw'ubutaka bumeze. Ayo mazi rero ni nayo yongera akagenda cyane cyane abyara twa dusoko tubona. Twa dusoko nanone twongera tukazavamo, tukazaha amazi ibishanga, bikazaha amazi imigezi n'ibiyaga, hakazongera akaba ya evaporation yavuzwe, ikazongera ikagenda ikazabyara imvura. Ya mvura nanone ikazongera ikamanuka muri ya mazi ari mu butaka. Yego. Ya mvura ikazongera nanone igakora icyo twita ground recharge, no kuvuga ngo ya mazi yo mu butaka akongera akakira amazi aturutse ku mvura. Ni nayo mpamvu ugira ngo insanganyamatsiko y'uyu mwaka yitwa amazi yo mu butaka, umutungo kamere udufatiye runini. Mu Cyongereza ubwo twabishyize mu Kinyarwanda mu buryo wenda babasha kumvikana. Mu Cyongereza bari bavuze ngo making the invisible visible. Ni amazi atagaragara ariko dushobora kugaragaza mu bundi buryo, mu bundi buryo naho gira ngo ngaragaze nanone uburyo dufatiye runini.
murabizi muri iyi cyane cyane nko mu bice by'uburasirazuba ndetse no mu bice by'amajyepfo y'igihugu cyacu dukunze kugira ikibazo kinini cyane cy'amazi cyane cyane aya ngaya akoreshwa mu ngo n'ayo kunywa niyo mpamvu hari hakunze kuba imishinga myinshi yo gukurura ayo mazi yo munsi y'ubutaka zikunze kwita za nayikondo cyangwa se boreholes ariya ni ayo mazi nyine yo mu butaka abantu bakurura akaba ariyo akoreshwa mu haba ku baturage mu kunywa mu bikorwa byo mu ngo ariko nko mu burasirazuba muzabona ko anakoreshwa no kuyaha amatungo ni bumwe mu buryo rero bwo kugaragaza ayo mazi yo munsi y'ubutaka akagaragara ku butaka ubu hatangiye ndetse n'imishinga yo kuyakurura hakoreshejwe hamwe na hamwe hakoreshejwe imirasire y'izuba noneho nabwo agakoreshwa mu kuhira imyaka nabwo ni uburyo bwo kugaragaza ayo mazi umutungo kamere w'amazi utagaragara ariko noneho ukatugaragarira ku butaka ariko no mu buryo nyine twakwita indirect cyangwa butapfa guhita bugaragara ako kanya niyo azabyara amasoko azaha amazi ibishanga bya bishanga bizabyara utugezi duto n'imigezi minini ndetse n'ibiyaga muri rusange twavuga ko ni umutungo kamere munini mwinshi abantu batabona ariko uhari ndetse ushobora no kudufasha cyane cyane igihe aya mazi asanzwe y'imigezi cyangwa y'ibiyaga yabaye make cyangwa se yananduye kuko akenshi ayo mu butaka yo aba ari meza bafite karite nziza ugereranyije n'ayandi dusanzwe tuzi nibyo koko ashobora kugira icyo yafasha umuntu utuye ku isi ariko se abungabungwa gute yitabwaho gute murakoze uburyo kuyabungabunga cyane cyane nk'uko twabivuze n'amazi ahanini aba yaturutse ku mvura cyangwa se mu bindi bikorwa bya muntu ariko harimo n'ayanduye nibyo nagiye kugira noneho akamanuka mu butaka akajya hasi iyo rero ibikorwa bya muntu bikorerwa hejuru y'ubutaka biyanduje nayo azamanuka yanduye niba hari inganda zidatunganya neza amazi zikoresha hanyuma zikazayohereza yanduye ni ukuvuga ngo nayo yandi yamanutse mu butaka azajya kwanduza nayo asanzwe mu butaka yari asanzwe ari meza ikindi uburyo bwo kuyabungabunga hanini ni ugufata neza imisozi dutuyeho ni ukuvuga ngo iyo twafashe neza tukarwanya isuri tukatera amashyamba y'amazi aramanuka ari meza turabanza tunayongera ni ukuvuga ngo biratuma isuri iba nkeya amazi abasha kwinjira mu butaka yiyongere ariko anamanuka ari meza yinjire mu butaka ari meza avuga rero ibikorwa bya muntu byose dukora ari ukujumena imyanda aho tubonye hose ibyo tugomba kubyirinda ari inganda zigatunganya neza amazi ku buryo amanuka afite karite nziza ariko nanone tugafata neza n'imisozi tukayirinda isuri tukayambika byaba ibihingwa byaba amashyamba kugira ngo y'amazi abashe kwinjira mu butaka mu buryo buyoroheye ariko nanone ameze neza atanduye yego ngo bivuze ko y'amazi meza y'amazi tuvuga tuti turimo turakoresha avuye mu butaka abarimo n'ay'amazi mabi yaturutse ku bikorwa bya muntu yabaye mu misarane yabaye bogesheje amesheje abagize bate yivanze n'ameza y'imvura still nyuma tukazaba ari twongera gukoresha yego nibyo hari aho tujya tubibona tukazasanga amasoko aranduye cyane cyane ahatuwe n'abantu kuko akenshi amasoko aturuka nko mu mashyamba tubona nta kibazo ahanini amazi afite ariko nk'aya masoko ari ahatuwe n'abantu ahegereye imidugudu n'ahandi nk'aho hariho tujya tubona koko ayo mazi yanduye cyane cyane mu gihe cyo gucukura za nayikondo amazi tukayabona koko akazamuka ariko twayapima ubwiza bwayo tugasanga ntabwo ameze neza ndetse ntashobora no kunyobwa no gukoreshwa ibyo bijya bibaho kandi twumva ko ubundi ni amahirwe twari dufite ubundi kuba dufite ayo mazi dushobora guhita tubona hafi yacu ukoresheje gupompa gusa guhita yabona ubundi hari amahirwe adasanzwe ariko dukomeje kuyangiza tukajya dutuma ubwiza bwayo bwangirika murumva ko ni igihombo biratugarukira niyo y'ingezi hari ahantu hariho umwihariko umaze kuyabona ku buryo wenda watubwira utahana aho twagiye tucukura amazi navuga ko ahanini dukunze kubibona birumvikana aho dukunze gukoresha hakunze kuba iyo mishinga
zamura amazi yo mu butaka hanini mu ntara y'Iburasirazuba ndetse n'igice cy'amayaga bikunda kugaragara byo bigaragara ahantu hamwe na hamwe cyane ariko ahanini byibanda ahantu hari imiturire hatuwe cyane byumvikana ko biba byaturutse ku bikorwa bya muntu biri hejuru y'ubutaka. Tugarutse muri Meteo Rwanda n'ubundi aya mazi tuvuga nibo nimwe mubasha kumenya ese ikirere gifite amazi angana iki ese bimeze gute muri service mutanga muri Meteo Rwanda umunsi ku wundi zifasha iki mu buzima bwite bwa muntu mu mibereho ye ya buri munsi bishobotse mwana zigaruka? Murakoze. Service ya mbere ni ukubanza gufata ibipimo ibipimo by'ibinyabihe bigize ikirere cyangwa parameters yaba ibipimo by'imvura, imiyaga, ubushyuhe, ubuhehere bw'umwuka. Ibyo bipimo n'iby'ibanze ku bikorwa bindi biba bikurikiraho kuko ibyo bipimo biba bisaba gufatirwa ahantu hose mu gihugu kandi ukaba ufite iby'igihe kirekire. Icyambere cy'ibanze bita bikoreshwa ni mu igenamigambi rya buri rwego rw'imirimo kuko hari aho biba bikenewe kwerekana umwihariko wa buri hantu kugira ngo umenye n'ibikorwa bishobora kuhakorerwa. Bivuga ngo mubifata mu byohereza buri hantu niba ari iby'amazi niba ari imvura mukabyohereza muri Rwanda Water Board nuko bigenda. Ibipimo mbere na mbere iyo bifashwe hari uburyo bwo kubanza kubishyira hamwe ntabwo ko ari nko kubihuriza hamwe. Iyo bimaze guhurizwa hamwe urumva bigomba no kubungabungwa kuko nk'uko yaravuze niyo ari umushinga w'amazi wenda uri Iburasirazuba no kubanza kumenya ese aha hantu tugiye gushyira umushinga haboneka ibipimo byawo imvura iharirangana iki ese ubushyuhe bwaho bwifashe gute. Urumva kugira ngo uwo mushinga utegurwe bisaba ko haba hari ibipimo by'igihe kirekire byashobora kwifashishwa ku buryo umuntu ahita amenya imiterere y'ahantu. Ibyo mu nshingano za mbere harimo gufata ibyo bipimo no kubibika neza bikabungwabungwa kuko biba bizakenerwa mu gihe kizaza. Nk'ubu ntanze nk'urugero nk'igipimo cya mbere cyafashwe mu Rwanda cyafashwe mu 1907 cy'imvura gifatirwa Isave n'abamisiyoneri. Urumva ni icya kera ariko n'ubu ngubu icyo gipimo kigomba kuba gihari. Uko rero ugira ibipimo by'igihe kirekire niko bifasha izindi service zose kubyiyambaza mu gukora igenamigambi. Hari ibindi bijyanye n'amakuru yo mu bihe bitandukanye. Ayo makuru akenshi ni iteganyagihe. Iteganyagihe rero rishingiye kuri bya bipimo twavuze n'ibindi tubona ku rwego mpuzamahanga na bwa bushakashatsi buba bwakozwe noneho bya bipimo byasesengurwa bikabyazwa amakuru. Ayo makuru atangwa hari ay'igihe kirekire amezi 3 ari imbere ameze gute, igihembwe kimeze gute, hari ukwezi kuri imbere kuzaba kwitwaye gute, iminsi 10 buri munsi cyangwa se iyo bibaye ngombwa hari irindi teganyagihe ritangwa ryo kuburira iyo hari imiterere idasanzwe irimo igaragara. Icyo gihe rero aho hatangwa iteganyagihe ryihariye. Hari n'ibindi bikorwa wenda bishingiye ku bushakashatsi nakwita ko ari service tuba tugomba gutanga cyane cyane hagamije kwigisha no gusobanurira abantu uburyo aya makuru ari ayibanze kandi agomba gukoreshwa na buri wese kugira ngo niho kugira ngo aba afite igenamigambi rishingiye ku makuru y'uko ikirere kizaba cyifashe. Kuko iyo ayo makuru utayashyize mu igenamigambi mu gushyira mu bikorwa rya genamigambi ushobora guhura n'ibibazo ko hari ibyo utarateganije mo hakiri kare. Icyo gihe rero niho usanga imishinga atari n'imishinga minini gusa n'imishinga mitoya bisaba kubishingiye ku makuru ya buri gace kuko ntago waza ngo ufude wenda hano ni muri Kigali mu mpipimo bya Kigali kandi we n'umushinga ugiye kukorera Iburasirazuba haba hatandukanye. Niyo mpamvu bisabwa ko muri service dushinzwe habamo ibipimo by'ahantu hatandukanye no mu bihe bitandukanye kuko umuntu ashobora kuba wenda muri 80 kuva muri 81 kugera muri 90 ahantu hari hitwaye gutya ese
no kuva muri 2000 kugera muri 2010 niko hari hakimeze. Yego. Icyo gihe rero naho bifasha kumenya niba na cya kirere cyarahindutse. Ko ntiwamenya ko ikirere cyahindutse udafite ibipimo. Yego. Umuntu ashobora ati jya ahantu mwenda mpamaze imyaka 50. Ariko ikintu mbonye n'ubwa mbere nkibonye. Muri iyi myaka 50 ishize. Yego. Icyo gihe we yakoresheje wenda ubwo bumenyi bw'uko hamaze igihe kinini. Ariko ukibaza wowe nta kindi kintu ushingiye wabyemeza gute. Icyo gihe bisaba ko ukoresha ibipimo. Ni nabyo byakwereka ko aho hantu hahindutse cyangwa niba nta mpinduka ziraba. Yego. Icyo gihe rero bireba haba kuri iyo mvura haba ku bushyuhe bisaba ko ibyo bipimo biba bihari kugira ngo we wagaragaza niba hari n'impinduka zihari cyangwa se niba ese iyo mvura tunibaje se irimo iriyongera birahinduka yiyongera cyangwa igabanuka. Icyo gihe bijyana n'umwihariko wa buri hantu. Ese ahantu hari ubushyuhe burimo buriyongera cyangwa burimo buragabanuka. Ibyo byose rero bishingirwa ku bipimo n'ubushakashatsi buba bugomba gukorwa no kwigisha abantu uburyo ayo makuru cyangwa ibipimo bikoreshwa. Nibyo koko ikirere cy'u Rwanda cyarahindutse nk'uko hanze abaturage babivuga. Natwe ubwacu twigeze kubivuga tutabona twaba ikirere cyaba cyarahindukanye. Tubona imvura igwira igishakiye hakabaye hari izuba. Impinduka zireberwa ku bipimo by'igihe kirekire. Yego. Ibyo bipimo by'igihe kirekire nibura ntiwavuga ko hari impinduka zabaye nibura udafite ibipimo by'imyaka 40. Iyo myaka rero dufite ibipimo birenze imyaka 40 nibyo bidufasha kuba twareba aha naha kuko ntago niyo impinduka ziba zibaye impinduka zo zirahari biragaragara mu bipimo uko mwarimo mubikomoje ati natwe twize kubivuga ariko hari ibipimo twe tuba dukoresha byafashwe by'igihe kinini bigaragaza impinduka ntago impinduka zimeze kimwe ahantu hose. Ariko buri gace ukurikije ibipimo impinduka zigenda zigaragara. Dushobora gufata nk'imyaka 2 ishize 2021 muri za service mwatubazaga harimo n'ubushakashatsi hari buri mwaka bagomba gukorwa icyegeranyo wakwita ni nk'imiterere y'ikirere cy'uwo mwaka. Urebye nko mu miterere y'ikirere muri 2020 mu Rwanda n'imiterere ya 2021 ikirere ko cyari cyifashe bigaragara ko nk'ubushyuhe hari ibice by'igihugu bwazamutseho ugereranije n'indi myaka 40 itambutse. Hari no ku miterere y'imvura yo iyo ugiye kureba ubanza kureba ese ingano y'imvura yajya kuboneka mu mwaka hari impinduka zabayemo kuko imvura yo ishobora harimo impinduka twashyira mu byiciro bibiri. Ishobora kuba yangano yose y'umwaka cyangwa y'igihembwe dufashe nk'imvura yabonekaga wenda mu itumba cyangwa mu muhindo ishobora kudahinduka uyiteranije yose yabonetse mu gihembwe cyangwa yabonetse mu mwaka ariko ikaba yahinduka muri ya migwire. Niba yaragwaga wenda inshuro 10 ikagwa nk'inshuro 3 ariko noneho ari nyinshi cyane wazateranya ukabona ibipimo birangana bishobora kuba byinshi cyangwa bikiri bya bindi ariko imigwire yayo yarahindutse. Ubuse icyo twibaza kindangaha muri uko guhinduka kuko ibihe ntago usibye guhinduka ku bwinshi bw'imvura yaguye inshuro yaguye n'ibyo bihe ntago bishobora kuba byahindura noneho n'ibihe dusanzwe tuzi muri season mu buryo runaka kubyo tuvuga tuti uyu mwaka itumba ntabyo twabonye kuko nta mvura twabonye mu kwa kane ahubwo tukayibona mu kwa gatandatu twatumenyereye mu kwa karindwi twatumenyereye n'ibihe nyine bigahinduka naho bishobora guhurira nabyo muri iyo mihindagurikire. Murakoze izo mpinduka iyo tuzireba ku mwaka mu gihembwe n'ibyo twakwita wenda iyo wenda imvura idasanzwe cyangwa ubushyuhe budasanzwe. Iyo tugera mu gihembwe iyo dukoresha igihembwe abantu hari amazina bamenyereye ayo mazina iyo ubwiye umuntu itumba afite ikintu ahita yumva. Iyo habayemo za mpinduka rero ntabe yarebye amakuru yatanzwe we azafata itumba nka kumwe yararize kandi habayemo impinduka. Urugero natanga tumaze iminsi tuvuye ukwezi kwa mbere no kwa kabiri ubundi ni igihe kimenyereye nk'urugaryi. Umuntu wese aravuga ati urugaryi narimenyereye ko ari igihe cy'izuba. Ariko murebye nk'amakuru twatanze ajyanye n'ukwezi kwa mbere no kwa kabiri hagaragaragamo imvura. Kandi iyo mvura koko yarabonetse kandi nyinshi. Nk'ibyo ni ibintu bigaragaza impinduka. Mu kwezi kwa mbere no kwa kabiri gushize murabona habonetse imvura nyinshi. Hari naho yateje ibiza. Ni imvura twavuga ko itari imenyerewe. Urumva umuntu avuga ati jewe narimenyereye ahantu ko ari mu rugaryi nta kibazo gihari
ibikorwa byanjye nta kizabangama ariko utarebye amakuru noneho y'iteganyagihe yego kandi mu iteganyagihe hagomba kugaragara za mpinduka niba koko iyo mvura iri buze mu gihe kidasanzwe biba birimo ibyo rero ni bimwe bisaba ko igihembwe twari dufite cyangwa amazina twari dufite icyo yasobanuraga ni ukwitonda kugira ngo umuntu amenye se uko nari nsanzwe mbizi bimeze niko bikiri ya mirimo wari utanze urugero rw'ubuhinzi niba wenda nahingaga mu itumba najyaga mpinga imyaka runaka iberanye n'imvura yo mu itumba ese ya mvura yari isanzwe niko ikimeze cyangwa habayemo impinduka icyo gihe rero igisubizo kibona mu makuru y'iteganyagihe kumenya niba nta kintu kiri buhinduke kuri icyo gihembwe ariko impinduka zirimo ziragenda zigaragara ni nayo mpamvu dusaba abantu cyane cyane gukoresha ibipimo kugira ngo hatazaba uwo ikirere kibangamira kandi yarafite ibikorwa bimuteza imbere. Mu kigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba ari naho dusubiye kuri ubu ngubu noneho twavuga yuko bimwe mu bibazo cyangwa se ibihari ibibazo byugarije amashyamba ari ibihe bikemuka gute hari gukorwa iki kugira ngo noneho nituza kuza kugaruka muri meteo tuze kureba kuri byabiza nabyo tuze kureba bishobora guterwa hanini wenda ni byaturutse ku mashyamba n'amazi kuko n'ubundi bisa nkaho bibumbatiye ibyo byose barimo batubwira. Murakoze cyane. Ibibazo rero biboneka mu mashyamba nk'uko nababwiye dufite amashyamba y'abaturage afite 68%, tukagira n'amashyamba ya leta afite 32%. Buri cyiciro rero gifite ibibazo byihariye wenda mpereye nko ku mashyamba y'abaturage wenda nigeze kubikomozaho. Ibibazo dufite mu mashyamba y'abaturage akenshi ni umusaruro mukeya akenshi uturutse ku bwoko buba butakoreshejwe bukwiranye n'aho bagomba gutera harimo ubwoko bw'ibiti byo byitwa species niba ari Grevillea niba ari Eucalyptus niba ari Pinus ugasanga none ntabwo bashobora kubihuza mu by'ukuri n'aho bigomba guterwa. Hari ikindi nanone kijyanye utararenga aho ngaho ibyo bigenwa nande kuba yagena aho batera ibyo biti ni twebwe dutanga umurongo kuko buri gice buriya gifite ubwoko bw'ibiti buberanye naho. Ibi byo twita ni region agroclimatique ni region agricole. Ni ukuvuga ngo niba mu burasirazuba tuzahatera inturusu ntabwo ari inturusu z'ubwoko bwose tuhatera kuko murabizi nko mu burasirazuba haba imiswa. So biba bisaba rero kugira ngo wenda dutere nka Eucalyptus iyo twita Camaldurensis Eucalyptus Camaldurensis irwanya cyangwa yihanganira imiswa. So n'ahandi rero gutyo biteye amatsiko aho ngaho rwose ho n'ubushize gena mugenzi wanjye yatwe tugeze kuvuga tuti mu ntara y'Iburasirazuba utera igiti n'ikizamuke n'ikimere ngo ibiti byaho rwose ntibiriyenga rwose n'ibizamuka kijya kinsumba ibya biterwa n'icyo kintu waruvuza hari cy'ahantu haterwa ibiti bitahagenewe. Urumva hari kuba haterwa ubwoko bw'ibiti butahagenewe. None se ubu byabivuze ko se ubwo bwoko buba budahari kuki tubona agaciro runaka byanga burundu? Ubwoko buba buhari ahubwo wenda ikibazo aba ari ukutamenya ngo ni ubuhe bwoko. Uburasirazuba habuze ubwoko ntabwo buramenyekana ubwoko bwaho. Burahari nka Eucalyptus Camaldurensis nari mbabwiye niba bashaka gutera nk'inturusu ntabwo ari inturusu izo arizo zose zihaterwa kuko urumva niba nka mayideni iba ahantu hakonja ntabwo mayideni wajya kuyitera mu burasirazuba kandi hashyuha. Biba bisaba yuko nibura haterwa inturusu zahagenewe. Kuki se zitagezwayo noneho ngo tubone uburasirazuba nabwo kuko ni igice kigaragara nk'aho cyasigaye nyuma mu mashyamba. Zirahari bo bitewe wenda ntabwo ari uburasirazuba bwose wavuga yuko hatari amashyamba kuko wenda nka gap dufite mu burasirazuba ni Nyagatare ndetse na Kirehe usanga hari amashyamba makeya na Gatsibo. Yes na Gatsibo ariko mu by'ukuri ntabwo twavuga yuko nta mashyamba ahari. Kandi intara y'Iburasirazuba tubibutse ko ingana hafi na 1/2 cy'igihugu. Yes intara nini cyane. Ni nayo mpamvu usanga akenshi iyo tugiye mu mibare tugiye kurankinga usanga mu ntara y'Iburasirazuba turere tw'Iburasirazuba ari two tuba turi inyuma mu kugira amashyamba menshi. So kugira amashyamba menshi rero
ahangaha umuntu abibarira cyane nanone n'umubare w'abaturage bahari n'umubare w'amasambu ahari akenewe guterwaho amashyamba, kuko usanga mu ntara y'Iburasirazuba hatuwe n'abantu benshi bakoresha amashyamba cyane, nka bimwe nababwiye ugasanga demande iri hejuru par rapport ya supply. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari ukuvuga yuko nta mashyamba ahari cyangwa se ibiti bihari, ariko turabizi yuko ibihari ntabwo bihagije ugereranyije n'ibikeneweyo. Ni nayo mpamvu usanga n'imishinga myinshi turimo dukorerayo akenshi tuyijyanayo, hari za Trepa, hari za Kombiyo, hari za Ekibig, hari za NAP, izo zose zirimo zirakorerayo. Ikindi rero nari ndagira ngo mbabwire ku kijyanye n'ibibazo mu mashyamba cyane cyane y'abaturage, ni imirimo ikorerwa mu ishyamba. Buriya akenshi abantu bazi yuko ishyamba ari ikintu umuntu atera yarangiza akigendera kikazirera akazaza aje gusarura. Ntabwo ari byo, nk'uko umuntu nyine abyara umwana akamwonsa akamugira gute, n'ishyamba naryo niko riba rigomba gukorerwa. Ni igihingwa nk'ikindi, biba bisaba kugira ngo umuntu arihingire, aribagarire, arikonorere. Ibyo byose ntabwo mu mashyamba y'abaturage bikorwa. Ikindi hari uburyo barisarura mu buryo buhoraho, agatema uyu munsi umwaka washira akongera agatema, ku buryo usanga umusaruro uvuyemo aba ari mukeya cyane. Ibyo nibyo bibazo dufite. Noneho tugiye mu mashyamba ya leta, aho rero amashyamba ya leta usanga harimo ibiti binini byiza, ariko ibibazo tuba dufite akenshi usanga ari ukurengera, ugasanga abaturage bagenda barengera y'amashyamba ya leta ku buryo udatunze neza ushobora gushiduka yose barayigaruye. Ikindi ni iyibwa ry'ibiti biba birimo, cyangwa se n'inkongi z'umuriro. Usanga akenshi ari byo bibazo dufite mu mashyamba, ndetse no gusimbuza amashyamba ibindi bikorwa. Murabizi amashuri cyangwa se kubaka amavuriro, ugasanga barajya ahantu hari amashyamba ugasanga bayakuyeho, cyangwa se ibiti ku muhanda barimo bakora bongera wenda nk'imiyoboro y'amashanyarazi, ugasanga ibiti ku muhanda babirimbuye babikuyemo. Ibyo nibyo bibazo byose usanga biri mu mashyamba. Ibyo ngibyo rero byose nibyo usanga hadafashwe ingamba, ushobora gusanga na bwa buso tuvuga 30% 30% dufite, umuntu atarebye neza ashobora gusanga bugenda bugabanuka. Kandi ingamba dufite ubu ngubu, ubundi twari dufite gahunda yo kugera kuri 30% muri 2020, ariko twararengeje dufite 30%. Ubu gahunda ikurikiyeho noneho ni ugusigasira bwa buso twagezeho, tububungabunga. Hariya Rwinkwavu muri Kayonza hari umusozi bateyeho ibiti, pe bakora umuganda bashoramo n'amafaranga batera ibiti, ariko nta cyazamutse. Nyuma y'imyaka 2 bagenda bagasanga nta giti kikiriho. Hari ku musozi wa Rwinkwavu hejuru y'aho bacukura agasegereti. Urumva rero hari abamugani wasanga haterwa ibiti cyangwa bihenze kubibona, bishobora kuba byajyana n'ubutaka bwa 30% by'amashyamba mu Rwanda. Harimo kimeza, harimo amaterano, byose bikubiyemo. Muri 30% harimo hagenzurwa n'umuturage afite uburenganzira ye bwite. Numvise ko n'aya leta noneho barimo kuyaprivatiza bakayaha abaturage. Aya 30% by'ubuso bw'u Rwanda kuba bwo bufite amashyamba, mubona atari make? Ntabwo ari make tugereranyije n'ubuso bw'u Rwanda, ariko nanone wavuga ari make gitekanye kiba kigomba kuba gifite ubuso bungana gute? Ariko nanone percentage ingana gute? Ariko nanone twavuga ko ari makeya dushingiye kuri demande dufite ubu ngubu. Nk'uko nabibabwiye, abaturage ni benshi bakeneye gukoresha amashyamba n'ibiyakomokaho. Amashyamba rero dufite ubu ngubu ntabwo twavuga ko ari menshi, ariko impamvu tudushaka kuyongera, ariko nanone tugasigasira cyangwa tukabungabunga ayo twateye. Mbere yuko tujya mu kwamamaza, tugarutse mu bigendanye n'amazi yo mu butaka, ho harimo ibihe bibazo kugira ngo noneho nituza kugaruka tuze kuzana no tujya mu bisubizo cyangwa mu byo tubona byakorwa kugira ngo ibi byose harimo ibihe bibazo muri aya mazi yo mu butaka hariya hasi. Murakoze, ngira ngo bimwe twari twanabivuzeho. Dufite ikibazo cy'isuri ikabije mu Rwanda. Yego. Iyo suri rero ubundi
nk'uko twabivuze amazi yo mu butaka ahanini aturuka ku mvura iba yaguye. Uko imvura yaguye niyo igenda ituma hari yayandi atemba ariko akagira n'ahagije amanuka hasi mu butaka. Iyo isuri yabaye rero bituma tutagira y'amazi atinjira atamanuka, bityo iyo twita ground water recharge cyangwa se kwakongera kwisubiza amazi ku butaka ntikube nk'uko byari bikenewe. Iki ni kimwe mu bibazo navuga bikomeye dufite, twumva ndetse n'abaturage bagombye gushyiramo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo uko turwanya isuri hari ibindi twunguka kongera umusaruro, ariko buriya tuba tunafasha amazi kumanuka akinjira mu butaka kugira ngo azagaruke nanone adufatira wa mumaro twavugaga. Ikindi cya kabiri ni ukwanduzwa bitewe n'ibikorwa bya muntu. Niyo mpamvu igihe cyose dusaba yuko ukoresheje amazi wese, cyane abangaba bayakoresha mu buryo twavuga buyanduza, inganda, abacukura amabuye y'agaciro, amahoteli n'akoresha amazi menshi, ndetse n'abantu ku giti cyabo, amazi cyane akoreshwa mu misarane n'ibindi, abanza gutunganywa mbere yuko yoherezwa hanze kugira ngo azagende atari bubashe kwanduza bwa bwiza bw'amazi yo mu butaka. Tukavuga ko ibyo muri rusange ari byo bintu bibiri by'ingenzi by'ibibazo aya mazi yo mu butaka afite. Ibindi byo navuga ko ari ibihuye n'imiterere kamere cyangwa n'isi bimeze. Iyo imvura yabaye nkeya birumvikana bitewe na ya mihindagurikire y'ikirere, yabaye nkeya ntago tubona yandi yinjira mu butaka. Nanone niyo yabaye nyinshi nk'uko byavuzwe ikagwa mu gihe gitoya, bituma wa mwanya ubundi iguye mu gihe kirekire bituma ayinjira mu butaka menshi. Ariko iyo imvura yaje ari nyinshi, aho kugira ngo yinjire mu butaka ari nyinshi menshi, ahubwo atera imyuzure, akagenda ari menshi akihuta, tukabona make yinjira mu butaka, ahubwo nayo yandi akajya kwangiza ibikorwa cyangwa se n'ubuzima bw'abantu ko ari yahindukamo imyuzure. Reka dufata akanya gato tumike twamurize MTN Rwanda, mu kanya gato tugaruke dukomeza no kuri ibyo bice bindi bitandukanye. Tugaruke mu kanya. Byarenze kuba momo, birenga kuba kode, ubu ni impano zishimwe buri cyumweru. Koresha Momo Pay utsindira impano zishimishije, harimo Toyota Rush, moto, miliyoni imwe amafaranga y'u Rwanda n'ibindi byinshi. Kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 13 urwego winjire muri promosiyo, nawe impano ziva mu mutima zikugereho. Ese urukundo nyarwo rumera rute? Rwaba rugaragarira amaso? Ese warukozaho intoki? Wabasha kurwumva? Icyo tuzi tudashidikanyaho ni uko twese turyoherwa no guhabwa cyangwa guha abandi urukundo. Byarenze kuba momo, biva mu mutima. Kanda akanyenyeri 182 urwego, ohereza urukundo na momo.
turagarutse tuvuye rero mu kwamamaza twamariza MTN Rwanda umuterankunga mukuru w'ikiganiro muri rusange turagarutse turacyarimo tugenda tuganira ku ngingo zitandukanye ziri mu munsi mpuzamahanga wahariwe amashyamba amazi ndetse no kubungabunga ubuzima bw'ikirere muri rusange turacyari kumwe n'abatumirwa muri studio nibyo turacyari kumwe na Aimable Gahigi akaba ari umuyobozi mukuru wa Meteo Rwanda turacyari kumwe na Nshimiyimana Spiridio akaba ari umuyobozi mukuru w'agateganyo w'ikigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba turacyari kumwe kandi na Remy Duhuze akaba ari umuyobozi ushinzwe ishami ryo kugenzura ndetse no gukurikirana ubwiza ndetse n'ubwinshi bw'amazi mu kigo cy'igihugu gishinzwe umutungo kamere w'amazi mu Rwanda nibo tukiri kumwe muri iki kiganiro muri iki gice cyacu cya kabiri rero nababwira nti namwe mu mwisuganye mutange ibitekerezo haba mu guhamagara ndetse no kuba mwatwandikira ubutumwa bugufi nuko nguko rero bamaze kugira uruhare muri iki kiganiro nkuko hirya bikubwiye kuri 0785844662 nimero wadukurikiye kuri televiziyo Bertara yibashyiriraho muze kuba namwe muyibona sike muze kuba bose muduhamagara mutubwire hanyuma muri Meteo umwatubwiye ko mu byo mukora byibanze harimo kubasha kugeza amakuru ku bayakeneye ese aya makuru yo muyagejeyo mubona akoreshwa uko bikwiye ubu ngubu turishimira ko umubare w'abakoresha amakuru ugenda wiyongera umunsi ku wundi ibyo biva ku mibare tuba tureba y'abadukurikirana haba ku mbuga nkoranyambaga abaduhamagara abasaba ibipimo bitandukanye cyangwa se iyo twatanze amakuru iyo tubonye abatubwira uko byagenze iyo mibare yose igenda yiyongera bikaba bitugaragariza ko ari biri ku kigero cyiza iyo abagukurikira biyongera bakanakubaza nabwo biba ari byiza kuko ntago baba bakubwira ibyiza gusa baba nakubwira naho bitagenze neza bikaba ari igipimo cyiza kigufasha kugira ibindi unoza tukaba rero tubona ari ikigereranyo ari cyiza ariko nanone twavuga ko ariho twifuza kugera ariko turabona uko imibare yongera biraduha icyizere imbere ko n'ibyifuzo by'abantu cyangwa ibyacu by'uko abantu bakurikira amakuru umunsi ku wundi ko birimo bigenda bigerwaho ariko bikaba bisaba ko hakomeza gushyirwamo imbaraga ku mpande zose kuko aya makuru nk'uko mu ntangiriro twabivugaga kuyategura ni kimwe ku gihe no kuyageza ku bantu nanone ku gihe buriya amakuru y'ikirere ahantu biba bisaba kwitonda nuko wayateguye ari meza ariko ntagerere kuyakoresha ku gihe urumva nta kintu aba kimufashije cyane nk'uko kuko cyane cyane ari nk'ibiba bishobora kwirindwa bitewe n'amakuru umuntu yabonye cyangwa akaba ari ibihombo ashobora kugira kuko amakuru atayaboneye ku gihe urumva biba bisaba ko kwihutisha uwo muyoboro wo kugeza amakuru ku muntu kuri buri umuntu uyakeneye kuyakoresha ariko nanone n'uyakoresha bigasabwa ko nawe ahita yakoresha amakuru akimugeraho kugira ngo naho yaba adasobanukiwe ahangaha barimo wenda ibyiciro bibiri hari icyo udasobanukiwe ushobora kwegera urwego rw'umurimo ubarirwamo rukaba rwagufasha uburyo yashyirwa mu bikorwa cyangwa se nanone ukaba wabaza Meteo Rwanda aho udasobanukiwe uti ahangaha amakuru ngezeho ariko ngewe wenda narindi mu bikorwa runaka mwangiriye nama iyo kugira ngo nkoresha aya makuru neza ambyarira umusaruro ibyo rero ni ibintu abantu baba bisaba ko bahorana mu mirimo yose kugira ngo bunganirane aho buri wese yagize intege nkeya ariko icy'ingenzi ni uko ikoreshwa ry'amakuru rigenda ryiyongera kivuga kuri ibyo by'amakuru n'ubundi tugize n'amahirwe turanagufite n'ubundi ni amakuru agomba gutangirwa igihe nk'uko no kubivuga muri insanganyamatsiko ubu turi mu bihe bimeze gute muri iyi minsi amakuru mwatanga mu by'ukuri yiteganyagiye kungu muri iyi minsi turimo wenda munabihuze n'iki gihe cy'itumba igihembwe cy'itumba tugiye kujyamo umunyarwanda udukurikiye ubu ngubu nk'umuyobozi mukuru wose wa Meteo amubwira ko dufite makuru ki hano hanze yagendera akwiye kuba agenderaho muri gahunda ze za buri munsi murakoze mu kwezi kwa kabiri mo hagati
hatangajwe Meteo y'u Rwanda yatangaje iteganyagihe ry'itumba uwo ni ukwezi kwa gatatu kwa kane no kwa gatanu muri iryo teganyagihe harimo amakuru agaragaza imvura iteganijwe muri gihembwe cy'itumba igihe izamara iyo tuvuze igihe izamara ni kuvuga igihe itangirira n'igihe izacikira kagaragaza ubushyuhe buteganijwe bwo hasi n'ubundi bwinshi bwo hejuru iryo teganyagihe ryagaragazaga ko ari ibihe by'imvura n'ubundi nk'itumba ariko hari ibice ishobora kwiyongeramo gato aho ngaho ni mu burengerazuba no majyaruguru niho hagaragaraga imvura nyinshi iruta iy'ahandi ugera mu gihugu iryo teganyagihe iyo ritanzwe abagomba rigenda ryunganirwa n'iteganyagihe ry'ukwezi iteganyagihe icyo gihe iry'ukwezi kwa gatatu turimo dusoza nabo ko turimo tugusoza ko ku itariki 23 naro byagaragaza ko mu kwezi kwa gatatu harimo imvura ariko ubu icyo navuga kindi nuko mu mpera z'uku kwezi hazatangwa none iteganyagihe ryihariye ry'ukwezi kwa kane ariko cyane abantu bakunda kwibandaho ko ariko ukoresheje ibipimo niko mwitumba kugira imvura nyinshi ugereranije n'andi mezi urumva birasaba ko ayo makuru natangazwa abantu bose bazayibandaho cyane iryo teganyagihe ry'ukwezi rero ryunganirwa n'iry'iminsi 10 urumva ukwezi gushyirwa mu byiciro bitatu itariki ya mbere kugeza ku ya 10 akaba ari iteganyagihe ryihariye ry'iyo minsi 10 akaba itariki ya 11 kugeza kuri 20 hakaba n'itariki 21 kugeza kuri 31 turebye nko mu cyiciro turimo ubu ngubu cy'igice cya gatatu ari cyo kuva ku itariki ya 21 kugeza ku itariki ya 31 twinjiye mu kiganiro muvuga ngo harakonje nibyo koko iteganyagihe ryatanzwe ry'iminsi 10 ryagaragazaga imvura mu kuva ku itariki ya mbere kugeza ku itariki 23 hagakurikiraho umucyo ku itariki 24 kugera kuri 26 hagagaruka na bya bihe by'imvura kuva kuri mu mpera za 25 kugera kuri 31 iryo ni ishusho y'iyi minsi 10 turimo ubwo ku itariki no ku itariki mu mpera z'ukwezi hazatangazwa uko ukwezi kwa kane kuzakwifasha icyo gihe rero biba bifasha ese gahunda nari mfite mu kwezi kwa kane cyangwa buri kwezi nzayitegura gute ngendeye kuri imiterere y'uku kwezi niyo noneho ryunganirwa n'iyo minsi 10 iyo minsi 10 imaze kugaragazwa haza n'iteganyiriza ry'icyumweru iminsi 5 irya buri munsi ndetse na rya rindi twakomojeho ritagira igihe ritangirwa iyo bigaragara ko hari ikintu kidasanzwe itumba rero riragaragaramo imvura ariko icyo kwitondera ntago nuko iyi mvurije isanga imwe twavuze yabonetse mu rugaryi urumva iyo haje ibihe binini igihe kirekire imvura ihozaho biba bisaba kwitonda hari n'ikindi kigaragara mu iteganyagihe ry'iritumba ni kijyanye n'umuyaga umuyaga nawo ugaragara ko ari mwinshi icyo gihe umuyaga wo harimo n'ibindi biba bisaba ko twisuzuma umuyaga ushobora gutambuka muri iyi minsi 10 ukabona aho uri nta kibazo cyabaye ariko hari ibyo utabona n'amaso bishobora kuba wenda wajegeze niba aho utuye umuyaga ukawumva ukavuga uti okay ndabona nta cyangiritse ariko yabisaba gusuzuma koko niba nta kintu cyasige gishobora kutaba cyangiritse ku buryo bugaragara ariko hari ahantu hajegeye icyo gihe umuyaga wundi uzakurikiraho ushobora kugusenyera niyo mpamvu rero ibi bihe turimo kubera umuyaga urimo bisaba ko buri gihe umuntu ahora yisuzuma ni mu ishusho rusange rero twavuga y'umuhindo imvura irahari kandi irimo ihozaho n'uwo muyaga ufite imbaraga birasaba rero ko twitwararika muri bihe by'itumba mwagarutse ku iteganyagihe by'amezi agera muri 3 kwa gatatu kwa kane no kwa gatanu atumye nibaza muri Meteo y'u Rwanda mufite ubushobozi ndavuga kujyanye n'ibikoresho bwo kuba mwapima icyo gihe kingana gutyo yego ubushobozi burahari hari inama dukora buri gihe uko igihembwe kigiye gutangira nk'ubu iheruka yabaye mu kwezi kwa kabiri aho twerekanaga iryo teganyagihe ry'amezi 3 iyo nama rero dutumira abafatanyabikorwa bose n'itangazamakuru turanarishimira cyane kuko buriya navuze ibintu byo gutanga amakuru ku gihe ni umuyoboro w'ibanze mu kugeza ku bantu benshi kandi ku gihe ya makuru aba yateguwe ubwo bushobozi rero burahari bwo gutegura amakuru y'amezi 3 ari imbere
niyo mpamvu yamaze gutegurwa abafatanyabikorwa babanza kuganira mu nama na Meteo Rwanda cyane cyane yabagamije tuba twerekana iyo miterere y'uko ikirere giteganijwe kuba kimeze kugira ngo abantu banungurane ibitekerezo buri rwego rw'umurimo urwego rw'ubuhinzi rushobora ati twebwe ubwo ikirere kimeze gutya turatanga natwe ubutumwa ku bafatanyabikorwa bacu gutya ibikorwa remezo bati natwe wenda turatanga ubutumwa bujyanye n'iki kirere mu bikorwa mu mishinga dufite niba ari ya mishinga y'amazi twavugaga cyangwa y'amashyamba nk'amashyamba bagira nk'ibihembwe byo gutera amashyamba icyo gihe ibyo bihembwe byabo nabyo bishingira ku miterere y'icyo gihembwe uko ikirere cyawo kizaba cyifashe nubwo baba bareba n'ubutaka ariko bareba n'ikirere cyaho hantu yagiye atanga ingero z'ubwoko bw'ibiti biba bigomba kujya mu gace runaka bishingira ku miterere y'ubutaka ariko n'ikirere cyaho hantu kugira bamenye ko icyo kirere iki kizaba cyifashe ni bya bipimo by'igihe kirekire ariko bakarebana ryateganyagiye ry'icyo gihembwe uko rimeze kugira ngo bamenye niba ari cya gihembwe cyabo kizagenda neza n'ubwoko bw'ibiti bashobora gukoresha muri cya gihembwe bitewe n'imiterere y'amakuru twatangaje niyo ubwo bushobozi bwo gutanga amakuru y'ikirere by'igihembwe burahari kandi buri gihe birakorwa mufite sitasiyo zingana iki mu gihugu sitasiyo twazishyira mu byiciro kuko nk'izipima imvura zimaze kujya kuri 340 nizo nyinshi 340 mu gihugu ariko nizo nyinshi kuko buriya sitasiyo zigenda ziri mu byiciro hari iziba zikoreshwa n'umuntu hari iziri automatique izikoresha niko navuga zikaba zifite n'ikoranabuhanga ryo guhita zohereza ibipimo hari abakozi ku cyicaro gikuru ku buryo ibipimo niyo byafatiwe mu kandi karere bihita biza ku cyicaro gikuru mu bubiko bw'ibipimo aho ababishinzwe bagomba kubanza kureba ibipimo byafashwe no kubigenzura kugira ngo bibone gukoreshwa ariko ntago twavuga ko ibikoresho birahari ariko nanone biba bisaba ko dukomeza kuzamura navuga icyiciro cy'igikoresho bitewe n'urwego rugezweho ubwo iyo bimeze gutyo nukora ese nta kindi gikoresho cyangwa ikoranabuhanga rigezweho kuri buri gikoresho ku buryo niyo twavuga ngo ni nyinshi ariko zikajya zigenda nanone nazo zijyana n'igihe muri Rwanda Water Board Bwana Remy murahuza gute rero insanganyamatsiko mufite y'uyu mwaka by'umwihariko n'ubuzima bwa buri munsi bwa muntu cyane ko umuntu uriho udakeneye amazi cyangwa udakeneye gukoresha amazi ntekereza ko bitaba bishoboka mu buzima bwa buri munsi yego murakoze nibyo kuko kandi bisanzwe bivugwa ko amazi ari ubuzima ariko ntitukabirebera nanone ku mazi dukoresha mu ngo gusa yo kunywa buriya amazi ni ubuzima mu bintu byinshi yego amazi tuyakenera mu buhinzi amazi tuyakenera mu byaza ingufu murabizi zimwe nyinshi mu ngomero zo mu Rwanda zitanga amashanyarazi zikoresha amazi amazi tuyakenera no mu bindi bikorwa byinshi by'iterambere ry'igihugu iyo tubirebye rero tuvuga yuko ubuzima amazi si ubuzima gusa ku muntu ahubwo ni n'ubuzima ku bukungu bw'igihugu ni n'ubuzima ku buzima bw'igihugu ni ngombwa rero yuko abanyarwanda bumva yuko kubungabunga amazi ntabwo bihera ku mugezi ntabwo bihera ku kiyaga ahubwo bihera aho nkorera bihera aho mpinga bihera aho nubaka umuhanda bihera aho ncukura amabuye y'agaciro bihera aho nkoresha uruganda igikorwa cyose nkora ngomba kureba yuko kitangiza ubwiza bw'amazi cyangwa se kidateza bya bindi byangiza bituma amazi atamera neza ntibiteze isuri ntibitume cyangwa se sinayacura abandi kuko nabyo tujye tubibona ugasanga umuntu ashaka kuyakoresha wenyine kandi amazi ni umutungo kamere duhuriyeho twese kubungabunga rero umutungo kamere w'amazi bigomba guhera ku bikorwa bya buri muntu wese aho ari kuko ibyo bikorwa bishobora kuyagiraho ingaruka nk'uko n'ay'amazi igihe utafashe ingamba nayo ashobora kukugiraho ingaruka wenda muri make nababwira yuko ikigo gishinzwe umutungo kamere w'amazi mu Rwanda mu nshingano 3 z'ingenzi dufite iya mbere harimo kurwanya isuri no kubungabunga ibyogogo twita catchments inshingano ya kabiri ni ukurwanya imyuzure inshingano ya gatatu ni ukongera ubushobozi bw'igihugu bwo kubika amazi kugira ngo abe yakoreshwa mu bintu bitandukanye niho nari mvuze rero nti
ibyo dukora twirinde gutera yasuri, ibyo dukora twirinde dukora ibikorwa biturinda ya myuzure, ariko nanone tunafashe mu kubika amazi cyane cyane ya yandi yo ku bisenge, ya yandi ari hafi yacu mu mirima, kugira ngo tujye tubasha no kuyakoresha muri bya bihe bindi tuyakeneye igihe imvura itakirimo kugwa. Kumva rero niyo mpamvu tuvuga hari ibyo twita integration, no kuvuga ngo kubungabunga umutungo kamere w'amazi bikorwe mu buryo bukomatanyije, aho buri wese agira uruhare rwe bitewe n'umurimo akora. Hanyuma sinzi ku murongo wa telefone niho hari umuntu ushobora kuba yaba hari ushobora kugira icyo atubwira nawe baze kumwakira, ariko ubwo tutanerekeza no mu kigo cy'igihugu n'undi cy'amashyamba, mutubwire namwe insanganyamatsiko yanyu y'uyu mwaka murayibuza gute nabwo ubuzima rusange n'ubundi bw'umuturage ku mpande no gutanga n'ubutumwa n'ubundi kigo kigenera abanyarwanda muri rusange. Okay, murakoze cyane. Insanganyamatsiko rero y'uyu mwaka nk'uko twayivuze irasobanutse. Yego. Hari ukubyaza umusaruro amashyamba, ariko nanone harimo no kuyacunga mu buryo burambye kugira ngo wa musaruro koko twumva dutekereza uzabe ari uw'igihe kirambye. Ni ukuvuga ngo tugomba gutekereza uwo musaruro uyu munsi, ariko tunatekereza n'igihe kizaza n'abazadukomokaho. Yego. Ni ukuvuga ngo rero ikintu cya mbere tugomba gukora ni iki? Ikintu cya mbere tugomba gukora ni ukongera ariya mashyamba ubuso bwayo, ariko nanone tukayabungabunga. Mu kuyongera ni ugutera amashyamba ahashoboka hose. Ni ukuvuga ngo hari ubwoko bw'amashyamba n'ibiti, hari ibiti bivangwa n'imyaka, ibyo twita agroforestry, ibyo nibyo bigomba gukomeza guterwa. Hari naho hagenewe amashyamba agomba gukomeza guterwa kugira ngo dukomeze twongere ubuso bw'amashyamba nk'uko nabivuze. Ubu iyo ubonye ibikenerwa bikomoka ku mashyamba usanga ari byinshi, mu gihe ababikenera bo ari benshi. Kugira ngo rero byiyongere, kugira ngo nibura hazabaho equilibre, nuko twongera ubwo buso bw'amashyamba. Kubwongera rero gusa ntabwo biba bihagije, ahubwo biba bisaba no kugira ngo noneho umuntu ayabungabunge, guhera kuri ya mashyamba y'abaturage kugeza ku mashyamba yitwa aya leta. Amashyamba y'abaturage baba bagomba gukora bya bindi twavuze haruguru, ni ukuvuga ngo ni ukuyakorera neza, bakumva niba amashyamba tuyateye nk'umuturage atari ukuyareka gutyo gusa. Amashyamba ni igihingwa nk'ikindi. Amashyamba n'ubundi ni nk'uko umuntu abyara umwana akamwonsa akamurera kugira ngo azamubyarire umusaruro, n'amashyamba nuko nguko bimeze. Ikindi kintu noneho mu kuyabungabunga harimo no kuyakorera ndetse no kwirinda kuyasarura buri munsi. Ubu ngubu leta y'u Rwanda icyo yashyizemo nk'ingufu mu kubungabunga amashyamba y'abaturage, hari icyo twakoze bita ngo ni PFMUs, ni private forest management unit, cyangwa se impuzamashyamba, mu buryo bwo kugira ngo abungabunge neza. Ni uburyo bwo n'ubundi ni nk'uburyo busanzwe bwo guhuza ubutaka. Amashyamba yegeranye y'abaturage bakayahuza, bagakora koperative, agasazurwa, agacungwa neza, hagakorwa umugambi uhamye wo kuyacunga kugira ngo azatange umusaruro mwiza kandi mwinshi. Ku mashyamba ya leta ho rero yigeze kubikomozaho mugenzi wanjye. Ubu ngubu leta yafashe ingamba yo kugira ngo yifashishe abikorera ku giti cyabo kugira ngo bafashe leta gucunga ariya mashyamba. Dufite uburyo twita concession, tukajya n'uburyo bita co-management. Concession rero umwinvestor aza tukamuha amashyamba ahari, umusaruro urimo akawugurira leta, yarangiza noneho agatera. Iyo amaze gutera ya mashyamba ateye, aba ari amashyamba ye. Niba twamuhaye imyaka 30 cyangwa se 49 ayo masezerano, akazabyaza umusaruro ayo mashyamba, ni ukuvuga ngo ya mashyamba yitereye abaraye. Icyo akora ni ukwishyura leta ubukode bw'ubutaka bwishyurwa buri mwaka. Ko management yo akenshi usanga ari amasezerano dukunda guha ziriya nganda z'ibyayi, aho usanga umusaruro urimo arawugurira leta, akaha leta amafaranga, noneho aho amaze gusarura akahatera.
ya ahateye rero ibigiye expenses zigiye mu gutera ayo mashyamba azigabana na leta 50/50 ku buryo at the end nazajya gusarura icyo twita profit cyangwa se nk'inyungu azagabana na leta 50/50 kubera yuko expenses bagiye bazigabana n'ubundi 50/50. Ikindi noneho kiriho ni uburyo nk'uko twavuze yuko nk'ubu ngubu nk'urugero bw'ikoreshwa ry'amakara mu cyumweru ubushakashatsi twakoze butoya bugaragaza yuko mu cyumweru hinjira ibihumbi 62 by'imifuka y'amakara. Iyo ugiye kureba rero ubishyize mu kwezi ukabishyira mu mwaka ushobora gusanga n'ubundi ari cya kibazo twavuze yuko 2,700,000 za metero kibi zikoreshwa mu buryo bwo gucana harimo n'amakara harimo n'inkwi. Kugira ngo rero icyo kibazo gikemuke nuko leta n'ubundi yatekereje ubundi buryo bushobora gusimbura ikoreshwa ry'ibiti n'amakara mu gucana, yaba mu ngo z'abantu, yaba mu nganda z'ibyayi, ndetse mu mashuri, mu magereza bakunda gukoresha inkwi nyinshi kugira ngo noneho bakoresha ubundi buryo bushobora gutanga energy kurusha uko bakoresha inkwi. Harimo nka za improved cooking stove, ni za mbabura zirondereza ibicanwa twahoze tuvuga, bizagabanya ibicanwa. Hari ugukoresha gazi aho bishoboka, hari ugukoresha izo bita za pellets, ndetse harimo no gukoresha za biogazi cyangwa se za solar panels aho bishoboka hose. So ndumva mu by'ukuri ari izo ngendeye ku ntuza kuri yansanganyamatsiko yacu kugira ngo ibintu bizarambe, nuko nibura dutekereza ubundi buryo bwo kugira ngo koko tuzashoboze kuramba k'uwo musaruro uzahoraho igihe kirekire, kugira ngo tube twawukoresha nkatwe uyu munsi, ariko n'abazadukomokaho mu gihe kizaza nk'abana bacu n'abazandi bazadukomokaho bazabashe nibura kubenefitinga kuri ibyo bikorwa tuzatwarakoze. Hanyuma deje muri meteo noneho ubutumwa buraza kuhe namwe mutugerageze mutunyure mu nsanganyamatsiko wenda mu bihuze mu buryo wenda bw'umunota nk'umwe dusigaranye, hanyuma n'abanyarwanda bagenerwa n'ubutumwa buza guhuriza hamwe rero bya bice bitandukanye n'ubwo twagiye tugaruka uyu munsi. Murakoze. Ubutumwa bwa mbere no kubifuriza umunsi mwiza w'ubumenyi bw'ikirere, dushishikariza abantu bose gukoresha amakuru ya Meteo Rwanda abagamije kubafasha gufata ibyemezo bishingiye ku makuru kugira ngo bazamure umusaruro, banirinde ingaruka zikomoka ku miterere y'ikirere. Ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi twagarutse cyane amakuru yiteganyagihe aburira atanzwe ku gihe akanakoreshwa ku gihe. Aha rero niyo mpamvu dushishikariza abantu bose gukurikira amakuru dutanga no kuyifashisha mu gihe gito gishoboka kugira ngo birinde ingaruka zishobora gukomoka ku kirere, hagamijwe cyane no kuzamura umusaruro. Aha ngaha rero cyane mu bihe turi mu by'imvura na wa muyaga twavuze, birasaba ko abantu bahozaho mu gukurikira amakuru, ndetse n'uba amakuru yamucitse akaba yatwegera cyangwa agahamagara. Dufite n'umurongo utishyurwa 688 abantu bashobora kwiyambaza. Birashoboka ko ushobora kubyuka wenda ugasanga wenda amakuru yatambutse, ukaba wawiyambaza cyangwa ukareba imbuga nkoranyambaga za Meteo Rwanda kugira ngo urebe amakuru uko buri kanya atambuka y'imiterere y'ikirere, kugira ngo adufashe kwirinda ingaruka ziterwa n'imihindagurikire y'ikirere. Reka rero turashimire. Turashimire dusoza ikiganiro keretse babwana Remy hari message nto watanga amasobanuro dusigaranye. Yego murakoze. Message ntoya ya mbere ni ukukangurira abanyarwanda gukurikira amakuru cyane ajyanye n'umutungo kamere w'amazi. Dufite urubuga ahantu dushobora gutangira amakuru ku buryo umutungo kamere w'amazi wifashe, abasha kugera kuri internet ni www.rwb.rw. Aho umuntu ashobora kuhagera akabona amakuru. Ikindi nuko umutungo kamere w'amazi ni ubukungu dusangiye twese.
reka dushimire cyane bwana Aimable Gahigi umuyobozi mukuru wa Meteo mwakoze kwitabira ikiganiro. Murakoze cyane. Yego ndetse Nshimiyimana Spordio umuyobozi mukuru w'agateganyo mu kigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba mwakoze kwitabira ikiganiro. Murakoze. Ndetse kandi na Remy Duhuze akaba ari umuyobozi ushinzwe ishami ryo kugenzura ndetse no gukumira ubwiza ndetse n'ubwinshi bw'amazi mu kigo cy'igihugu gishinzwe amazi Rwanda Water Board. Mwakoze cyane. Yego dushimire n'abadukurikiye. Nabo bakoze tubashimire cyane equipe technique dufashije twifuza kugira umunsi mwiza no kunogerwa n'ibindi biganiro bya radio ndetse na televiziyo Isango Star. Mwirirwe. Biravugwa nibyo biravugwa ariko se byose tubifate nk'ukuri. Ijambo ni iryanyu, nimwinigure musobanuze musesengure ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kiro kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero, n'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. tekinika ni inzira y'ubusambo, ni n'inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa.